abo bahanzi baravunika cyane cyane, production irahenda. Niba mudashobora kubafasha ngo babashe kubikora, mwinabayobora uko babikora. Ubundi bibazo byanjye no mwidini cyangwa itorero byatangiye ku kintu cyitwa ubufatanye. Kuki wifatanya n'abantu badakijijwe? Ubwo udakijijwe n'utari mu idini urimo. Naje kugeraho mba umuririmbyi wamamaye uzwi n'abantu bose, ariko nkaba ari njye mwana wa mbere ubura amafaranga y'ishuri. Mwebwira 50 simbiza, ariko njye ndayikabaka. Ahako se kuki mwiyangije? Isi nyine, mwese wagira ute? Mani Martin, bite? Amakuru. Makuru ni biragenda. Meze neza, urakoze cyane kutwakira mu rugo. Murakoze vraiment namwe. Urinjiro yatu bona ko ari kwa Mani Martin, yitwa Cyiza Charles. Cyiza Charles ni umwartiste wakoze iyi foto. Mwana muto cyane. Ariko yaragupatiye nyine, niko babivuga ngo kupatiya. Kabisa, mini patiya. Sana. Mbese urabiroga tubona ko ari Mani Martin. Yewa. Bimeze ute se? Ufite new look. Wayitekereje igihe kingana iki? Iyi look nayikoze mu gitondo. Wisutse cyangwa ushatse umuntu gusuka? Hari umuntu nyine uza akabitunganya. Aho uri iyo ugiye kubitekereza akavuga uti ngiye gushyiraho iyi look, iyi ntabwo bigutwara umwanya? Oya, ntabwo bintwara umwanya. Ibindi bikunda guterwa n'ukuntu ndi kwiyumva tu. Ukuntu wabyutse, ukuntu wumva umeze. Ariko uranakeye. Bimeze bite? Tutagiye kure ni More York Media, ukabanza ukore subscribe ngende TK. Nakomeje kubabwira ko nzababa hafi igihe cyose, ariko kandi sinzanajya kure y'abahanzi bacu. Abahanzi bacu turabakeneye. Hari abahanzi twategitanye agategito ya myaka. Twarakariye. Ubu nibo nkeneye cyane. Abantu ngo babizi rwose. Ugenze uyu mugi. Bon appétit kwanza. Merci. Ntabwo byari byoroshye. Ntabwo byari byoroshye. From Rusizi to Kigali. From Rusizi to Kigali. Nuko no Diamond ajya avuga ati from Tandale to the world. Yes. From Rusizi to the world. This way. From Rusizi to the world. Ariko ndanabyemera cyane ko uri umwe mu bahanzi b'Abanyarwanda, Martin, mbivugira badacika intege. Cyo wiyemeje uravuga uti mpasiga agahanga. Mpasiga iki ariko ndakigeraho. Ntabwo wa virusi zimuze gukina mwa. Nabo sizi ari kwara ndahinga ubundi nago njya mugendera. Nushaka ku virusi zinguze gukina nibibaho. Buri ya kera nigeze kujya kuri televiziyo Rwanda. Nari mfite imyaka 13. Narahakoraga? Oya, utarahagera hahe. Kera kiba mu Kiyovu. Nagiye rero gushaka umuntu witwa Everine ngo azamfate anshyire ku mashusho. Nyine nabonaga abandi bantu banange baca kuri televiziyo. Nabonye muri ko buriya ngeze. Buriya babigenza. Ndagenda rero ko nabonaga ari gukora ikiganiro nyine akorana n'abahanzi, aganira n'abahanzi b'icyo gihe bahontunga n'abandi. Ndavuga reka njye kumushaka. Icyo gihe kwinjira muri televiziyo byari hatari. Ariko ndahati bwa mbere baranze ko ninjira. Buraraga no gapeti ndo muri primaire. Kana, nari ndangije primaire. Kana. Sikarashaka Evelyne ngo bigende gute. Ndahatiriza kugeza igihe yasohotse mu modoka ndamubona, ndahagarara ndavuga nti ndagushaka. Avamo disi. Arambwira ati "Nisi urashaka?" Yambwira ndashaka nyine uzamfata amashusho unshyire kuri televiziyo. Wowe kada nashaka ko mfata ndirimba. Ese ma numva gari uburyo Evelyne ashobora kugufata uririmba. Numva gari producer ari uza producer video. Yakora nka Medisa Lehe. Maze nshaka ikintu kibabaje nuko yabinyemereye, ariko nyine urumva yagomba kuvugana na team yose. Baravugana noneho bamuha umunsi. Bamuhaye umunsi rero naragarutse ndahayoberwa. Mbese ubundi amashusho agomba kuyakoreramo hariya muri televiziyo imbere? Urumva njye numvaga ko ndi buhagarare nkaririmba tu. Numvaga ndi buhagarare nkaririmba. Martin, you are not serious. Ni ukuri kose niko bimeze. Evelyne uzamubaze. Evelyne ndamusuje cyane, ndamwita jaja. Ndamukunda cyane kabisa, kuko ntiyigeze anca intege. Yarambwiye ati njye nzagufata amashusho n'ijwi ryawe nyine uririmba, nta kibazo pe. Asaba na gahunda, maze rero nataha igikondo. Bari urumva umwana nawe wavuye Cyangugu, ndagenda kandi nabaga ngenda n'amaguru. Ngeze kuri televiziyo nshakishije televiziyo nayibonye, cyangwa se yari imuse. Kada yari igihe, ahubwo narahabuze nsubirayo ndira. Uti ndahabuze, ribaze. Pore sana. Agatito ntabwo kari koroshye. Buri wese iyo aje akavuga imvune z'abahanzi, Martin yatangiye gutigita ari muri primaire, afite imyaka mike, indirimbo nziza cyane. Hari indirimbo yankuruye mpaka ndavuga nti uyu mwana ndamushaka tu. Cyanze ikunda.
Yimbwiye. Ya ndirimbo yanjye nawe. Imwe yakera nyine yabo ahereyeho ya. Ukumbuze. Ira ndirimbo nayo yumvaga aho njye nkavuga ko uyu muntu wakoze indirimbo mushatse sinamubona. Ariko finally nkwitura. Iriya rero nari maze gukura mu gake ko ngeje mu myaka nka 15 hafi 13 rino muri secondaire. Gose mbere y'ukumbuze ari indirimbo zihe. Mbere y'ukumbuze bwana na record indirimbo kuri cassette yose. Aho ko imyaka mike wifashogamo nande. N'abantu batandukanye mu byukuri sinigeraga nanatekereza ko bikeneye ubufasha ahubwo nahuraga n'umuntu akampuza n'undi nuko nk'iyo kasete nyifata nafashijwe na Antoine Rutayisire ndamushimiye buri munsi ugiye cyose mbonye uburyo nzajya gushimira rwose ndagushimiye kuko nagiye kuri iyo ofisi y'ahantu yakoreraga ku Kabeza ndamuririmbira mubwira ko numva afite impano kandi nshaka gufata amajwi y'izo ndirimbo arabyemera rwose aramfasha izo ndirimbo rero zasohotse nyine kuri kasete ntizanamenyekana cyane ariko abantu cyane cyane bo mu madini barazimenye kugeza igihe rero nakoreye urukumbuzi rero nyine yabaye indirimbo tumangera kuri Radio Rwanda urabyibwira ku indi level umunsi wa mbere wampamagara iyo munsi uraganiriza ibintu byinshi cyane byageze bite bwa rwa mbere urumva ngiye kujya kuri Radio Rwanda ubona telefone irasonye eh mbona telefone irasonye ntabwo wayimenye kasi uyu muntu njye ahamagaye cyangwa aribeshye ariko rero no kuri Radio Rwanda sinamvaga indirimbo nyinshi z'abajene zari nkeya cyane ndavuga noneho ngiye kujya kuri radio rero igihe nashakiye kujya muri televiziyo ntibyakunze ariko noneho ngiye kujya ese uzi ko buriya naje kuri radio mbere y'umunsi gato kugira ngo mafate mu mutwe nayo nifite igikomere cy'uko nagiye kuri televiziyo nkahayoba ndaza ndahareba nimugoroba urahigutanga nimpayoba noneho ku matelevisiyo ntutaza kwa ngo wayobye nashakaga kuhayoberwa byarashoboka Kigali ntabwo rajyaga mfata mu mutwe wikeye uraza wishyira hariya barakubaza batugiye he nkuko bajyaga babigenza babaza abantu batugiye banavuga nyine ndagutumiye usuje mu biki riga njyewe nari umwana cyane ku buryo nanjye nyine mbonye umwana ungana gutyo namwibazaho uri kugenda muri ibyo bintu nyine bundi by'abantu bakuru ariko ndabaga nyine nje mu kiganiro barandika ndaza ninjira muri radio nubwa mbere nari mvugiye muri radio nyine abanyamusizi bose barakubona numva abantu bose nyine kubwo ngubwo bimeze neza yes mani Martin nge sinya kwita umuhanzi w'umuhanga njya kumva ibintu bya mbere byitwa sauti za busara ama festival akomeye ama festival yabo yo mu Rwanda ku mugabane wa Afrika ndetse na Asia se muziki yigeze kujya no muri Japan cyane kabisa muziki muri Japan rwatewe n'umuziki ongera udusangizeho gatoya ni urugendo rwanyuze cyane no mu rugendo rwanjye rwose urwo rugendo rumuzo nakunze cyane kuko nubwa mbere ngira ngo nari ngeze muri Asia nari nagiye ahandi mu Burayi muri Amerika n'ahandi ariko muri Asia byari ubwa mbere rwari urugendo rero nagiye nishimye cyane nanageze koko ndushaho kwishima kuko abayapani n'abantu iyo bari kumva umuhanzi nifuza ko nk'abanyarwanda mbese bamera nk'abayapani mu bijyanye no kumva umuziki ukuntu bo bumva umuziki ntago babyina nta nubwo bavuza nyine ngo bajye bajyana nawe basakuze ahubwo bagutega amatwi n'umutima wabo wose maze warangiza kuririmba ahubwo iyo tubateze amatwi tukabumva ntitubyine tugira ngo ntabwo mwishime ukavuga muti yaya reba nta nubwo abantu bahaguruka ntago babyina gusa njye nta nubwo wandirimbira nicaye buriya ariko rero burya nyine nta nubwo ibyishimo bigaragarira muri kuri guhaguruka gusa hari umuntu niba ari ubwoko bw'umuziki ahari hari umuntu ubona ko yaguteza amatwi kabisa yaguhaye umutima wose kandi ikintu cyanshimishaga kurushaho ni ukuntu niho nigiye ko umuziki ari ururimi urumva mba ndirimba mu Kinyarwanda cyangwa mu Cyongereza izo ndimi zose ntago bazumva ariko ukabona nk'umuntu ararize ukabona umuntu aratwawe rwose akaza no kukubaza ibibazo bo baza no kukubaza ibibazo waririmbaga iki se kuki ari ahantu wageze nkumva muri njyewe ngize amarangamutima akabije nkumva narira hariya warushatse kuvuga iki ese iyo ndirimbo ifite ahantu ihuriye n'ukuntu yari iri kuntwara ibyo bintu rero ni ibintu nyine bihariye kabisa baranshimisha iki kandi umva nakoze ibitaramo bigera nko kuri 2025 muri Japan yes gute munakora umuntu umwe kuri ibitaramo 2025 narazengurutse yari tuwa nazengurutse
mu ntara ngira ngo nke. Ese umutipe w'umunyarwanda nk'uyu birashoboka ko bona tuwa ikomeye nk'iyo? Eh nanjye ntago nabyiyumvishaga. Ni kubwa imana no kubwa umuziki. Wabonye email, wabonye telefone, wabonye message WhatsApp, wabonye iki cyo gihe? Eh bundi navuga ko nabonye email kubera ko mu Buyapani umuntu twamenyanye waje kuzatuma njyayo akanafasha abantu gutegura ayo matune. Ni umuntu w'umunyarwanda ubayo umaze imyaka hafi 30 atuyeyo. Yego, mu mama witwa Marie Louise. Ndamushimira cyane. Yakoze ikintu kinini cyane mu buzima bwanjye. Rero yakunze umuziki wanjye, yakunze indirimbo yitwa Icyo dupfa na Icyo dupfa. Ayibonye ku YouTube. Ndabizaye kuyemera. Wow. Atangira kujya nyandikira kuri email tukavugana. Kugeza igihe yanaje hano agakora n'ibikorwa bindi byinshi byiza. Hari igitaramo cya Peace Concert twateguye hamwe duhora dukora buri mwaka, ariko nyine aza no kuzahuza abayapani n'umuziki wanjye barimo na UNICEF. Nuko barantumira rero gutyo. Marie Martin yagiye mu bitaramo byinshi ku mugabane w'u Burayi, Amerika ndetse na Aziya. Muri Afurika harazwi cyane muri Zanzibar za Sauti za Busara n'ahandi, ariko twe tumenya Marie Martin twamenye mu ndirimbo nk'urukumbuzi n'izindi zisingiza Imana. Marie Martin bavuye kuririmba muri korali, yagiye kuririmba wenyine, bavuye kuririmba wenyine mu rusengero, no habagiye mu zisi zimugira Marie Martin tureba niko muzisa ngo ni za dunia, ako buriya ziba ari zisi gute ngo ni za dunia. Niyo nagomba muririmbira Imana, njyewe ndirimbira Imana kuko iyo ndirimba amahoro, nkaririmba urukundo, nkaririmba umubano, nkaririmba ukumbo n'umuryango mugari, mba ndirimba Imana. Ndirimba Imana ahubwo sindirimba. No, ahubwo ndabizi kuririmba Imana n'amahoro rwose turabiganishaho. Mm-hmm. Ariko impamvu mbivuze gutyo, nuko abantu bakoze indirimbo zo mu rusengero, abantu baririmbye gospel, iyo bagiye muri secular, abantu basenganaga kwanza nanani bagirwa wowe urumwe mu bantu bagize scandals. Ziteye ubwoba. Njyewe hari umuntu yigeze kumpamagara arambwira ati uwo mwana ni uwacu. None yaratarnye. Kuzogiye gukira indirimbo ze muri radio. Nurumba ni ibintu maranye imyaka myinshi. Simuzi sinanamumenye gusa sinzoya kuri nimero zanjye ati ujye ukunda gukina izi ndirimbo, kandi twe tumuza aririmba indirimbo zo mu rusengero. Nukomeza kumucuranga muri izi, azamamara muri izi, kandi twamushaka ko yamamara mu zisingiza Imana. Izo skendo zaraje zikujyaho, turaza kuzigarukaho. Ariko ndagira ngo mbwire wa mugani gute ubihuza muti? Njyewe rero ubundi kuva ndi umwana mutoya niyumvagamo umuhamagaro, niko nabyita, wo kuba umuntu utanga inkuru, uvuga inkuru. Nayo mpamvu naje kwiziga itangazamakuru, kuko numvaga nyine nshaka kuba umuntu ugira ibintu asangiza abantu byiza kandi bibafasha. Ubwo rero mu bwana bwanjye umuziki wagiye uza cyane ku myaka buriya nk'itandatu. Njye ntabwo sinashobora kuvuga ngo ninjiye mu muziki igihe kiniki, buriya sinigeze ninjira mu muziki. Mu muziki w'ibingo by'uruganda ngo winje ntabwo rwose navuga ngo nzi icyo gihe. Kuva ku myaka yanjye nk'itandatu nari umwana uririmba, nkumva indirimbo nkazisubiramo, cyane cyane ku ishuri aho nigagaho ku mashuri abanza mu cyaro cy'iwacu. Abarimu n'abanyeshuri bose bakabona ko ibyo bintu bindimo. Nyuma rero urumva iwacu aho ahantu honyine washoboraga kujya kugira ngo ubashe kuririmba hari mu rusengero. Nuko rero ninjiye mu rusengero. Umuryango wanjye ubundi wo nta nubwo wari, ntago bari abantu bari imbere cyane mu bintu by'ubakamana, bari abantu basa abanyarwanda basanzwe. Ariko nkabijyamo, nkumva ndabikunze, nkaririmba muri korali y'abana, naho nkatera indirimbo nkumva ndabyishimiye. Kugeza rero icyo gihe ubwo nyine naje kuza no kuba mu mujyi wa Kigali, nkazajya ndirimba n'ubundi mu nsengero hirya no hino, ndanabimenyekanamo cyane. Ariko ikintu kimwe cyangoraga, ari ibintu bibiri byagoraga umutima wanjye. Icya mbere, iyo myaka yose nabaga ndi umuhanzi n'undi uhanga indirimbo zose, buriya ahubwo najyaga njya guha indirimbo abandi. Buriya uzabaze nka umuntu nka Miss Jojo, nubwo atagikora umuziki ndumva nawe cyane, umuntu nka Nirere Chanel, najyaga kubareba rwose nkawe simwaritse nkabihera indirimbo. Narafika indirimbo narabije kigo nkayimwira, kuko numvaga nyine ko hariho umupaka w'ibyo nshobora kuririmba n'ibyo ntashobora kuririmba. Wari ukiri muri umupaka wa gospel? Yego, nkumva hari ibyo naririmba, hari n'ibyo ntaririmba. Noneho ikindi kintu narwanaga nacyo rero, nari nkubwiye ko ari bibiri, ni agaciro ibyo bintu bihabwa.
kuko ubu nk'abantu twiganye wenda nko muri CSK hepfo barabizi. Ha yeseze kuri CSK? Eh, nize kuri CSK. Na naje kugeraho mbu muririmbyi wamamaye uzwi n'abantu bose ariko nk'abari nge mwana wa mbere ubura amafaranga y'ishuri. Eh, nk'abura amafaranga y'ishuri umuntu bamwitaga intanda uhamagara abanyeshuri batishyuye yari yarafashe mu mutwe izina ryanjye. Yakinje kandi niko nitwa nyine nitwa Mani Martin. Yakinjira mu ishuri akampamagara ataranareba no kurutonde. Natangira kurwana intambara muri nge nkabaga ko se kuki ndirimba nkaririmbira abantu bakishima none icyo gihe nararirimbye narazengurutse nk'insengero zose. Kuki ndirimba abantu bakishima bakagubwa neza ariko kuki bidashobora no kuvamo byibura amafaranga y'ishuri. Kuko kubera wenda impamvu zo tuzavuga mu kiganiro cy'ubutaha. Yego. Kubera impamvu tuzavuga ubutaha. Ubuzima bwanjye kuva mu bwana bwari ubuzima buri mu maboko yanjye bwite kubera ko nyine kubera izo mpamvu ntabwo nagize umugisha wo gukurira mu muryango hamwe n'ababyeyi ngo bandere bampe icyo naba nifuza nk'umwana nk'ayo mafaranga y'ishuri. Rero urumva nari mfite inshingano zirenze kure cyane imyaka yanjye zo kwimenya, kwirera, kwishyurira amafaranga y'ishuri, kumenya aho mba n'uko mbaho. Byose rero urumva nabitekereza nk'avuga ariko se kubera iki ibintu bidashobora kuva mu kuririmba. Ko ari cyo kintu cyonyine mfite. Rero ndabyibuka nari ndi kujya ahantu kuririmba muri Eglise ntari buvuga ariko ni mu nzira zo mu biryogo. Abantu bari buyimenye. Icyo gihe nendaga kurangiza secondaire. None ntangira gutekereza nti ukuntu nize bingoye kandi ntabwo nzi niba mfite amahirwe yo kuziga kaminuza wenda ngo mbone akazi gafatika nzakora iki. Numva nyine ndi gushaka akazi muri njyewe. Umutima urambwira ngo ariko se kuki ushaka akazi kandi ugafite? Ufite akazi, ufite impano, ufite ikintu ukora ushobora gukora kikaba akazi. Ndavuga ariko ubundi harya byangendekeye gute kugira ngo mbe mfite ikintu nkora kandi ngikora buri munsi ariko ntashobora kitari akazi nyine gashobora kumbeshaho no kwiga ubwabyo biragoye. Ahantu niho nafatiye icyemezo ndavuga ngiye gukora umuziki mu buryo bw'akazi. Ikindi noneho nkora umuziki mu buryo bumpa gusohora cyangwa gusangiza abantu ya marangamutima yose na bya bihangano byose njya nandika nkabiha abandi. Ndabitekereza rero nabanje no gusaba uruhushya. Izo mushya zanyu rero uti ba mwabantu bimushuka ko nakora iki? Nabanje gusaba uruhushya kuko nabanje gusaba uruhushya ko naragiye mbwira umushumba umwe ndamusanga mu biro ndamubwira nti ariko aha mu rusengero harimo abaganga, harimo abacuruzi, harimo abahinzi, harimo abantu bakora imirimo itandukanye, si ngombwa ko bayikora mu rusengero. Iyo ugiye kwivuza ku muganga w'umuyoboke w'itorero urishyura, wishyura iyo serivisi. Ariko umuhanzi kubera iki we adashobora gukora nk'akazi nk'uko n'abandi bagakora bakamwishyura? Nuko ndamubwira rero njyewe ndumva nifuza gukora ubuhanzi nkabukora nk'akazi nk'uko mu itorero habamo n'abandi bantu bose. Pasiteri arambwira ati waguye. Waguye ibyo rwose sinshobora no kubyumva icyo kiganiro ntabwo twakigirana ubwo waguye. Ndataha ariko ntahandi gutekereza ngo uyu muntu abana be bariga. Ndaririmba ntabwo babura minerivare, ndaririmba abantu bakishima bakizirwa bagatanga ibyo batanze bikavamo ibyishyurira abana be ishuri. Ariko ngiye kwiga birangoye, kubaho birangoye kandi mfite iyo mpano, niyo mpamvu rero adashobora kunyumva. Ariko nsaba narandevu yo kuzahura n'umukuriye nyisabye. Navuze niba ni Marta ubundi ndavuga ati aha masigaye ahandi ariko ndabigeraho. Iyi niko bimeze. Umwana wireze burya nta wakina nawe. Ndamuhamagara ahantu nacikiye intege nyine zo kongera kujya kubibabwira ni uko naramuhamagaye noneho ndabimubwira ko nshaka ko tuzabonana, ariko ambwira ko uwo akuriye yamubwiye ibyo twaganiriye noneho ariko anyemerera ko nzaza tukaganira. Telefone sinayikupa
telefone nayikupye sinzi ikintu cyatumye nayikupa ndakomeza ndamwumva numva ibintu ari kubwira abandi numva arababwiye ngo nguri yarega ngo byararangiye ngo buriya ngo yaratunaniye nguri sengazirwa zakundaya ngo bimara iki navuga sasa naho nzajya mfatiyeho n'ubundi imana ninjye uyifite sibo sibo ninjye uzi ukuntu nayikoresha rero ubwo urumva nyine ntabwo nyine nzasubirayo ibyo bintu nabijyagamo hafi buri munsi ubundi nyine byahoraga ari ibibazo sinzi ukuntu wambara sinzi ukuntu wambara nabi kandi utambaye imyenda idafuze utambaye imyenda idateye ipasi kubera ko gusa wambaye wenda ikoboyi bo bumva wakambara itisi ibyo byonyine bikatuma uba umuntu uhora mu biro kubazwa n'ibintu nonese ubundi kuki icyo kibazo kigomba kubaho kuki mu rusengero kuko siwe mu muntu wenyine wahuye n'icyo kibazo tuganiriye aganira n'abantu benshi ariko bose bagaruka kwibaza bati hari mu muvandimwe wanjye sister wanjye nemera cyane tonzi ndagusuhuje ah tonzi urabizi umwisi cyane navuze ngo bashaka ko abantu turimba mu rusengero tuguma kuri volume imwe yo hasi bati ntago bashaka ko ijwi rizamuka ngo rigere hejuru ariko byibuze wenda nta muntu urasobanurira ba bandi bose agaciro n'icyo mukura nta muntu urabakonvenka ngo abereke yuko bishoboka aho ngaho ntiyaba ariyo mpamvu ikibazo ngiye ntekereza ko atari uko babaga babisobanukiwe ubu sinzi uko bimeze kuko hashize imyaka icumi ntari muri iyo sirikwi ngo menamenye ukuntu babagenza abandi baririmbye ariko ikibazo cya mbere ntagari ukubera ko batabyumva ahubwo hari ukuntu hari nyine bumva umuririmbyi yari umuntu ugomba kuba ari aho ngaho gusa nta kindi kintu yabaza ntibabifate nk'indi mirimo yose ikorwa kandi noneho ubuhanzi burarushya cyane kuko n'iyo miziki muba muvuga ngo dukorere iyi niyo twebwe dukunda niko nibyo tubona ukwiye gukora ntabwo muzi ukuntu ikorwa iyo miziki ikorwa hatanzwe amafaranga abo bahanzi baravunika cyane production irahenda niba mudashobora kubafasha ngo babashe kubikora mwina abayobora uko babikora sinzi ukuntu sinshobora kuvuga bino bintu mu buryo buhagije ariko ubundi bibazo byanjye no mu idini cyangwa mu itorero byatangiye ku kintu cyitwa ubufatanye njyewe niyumvagamo ubufatanye n'abandi bahanzi n'abandi baririmbyi kuriya twakoranaga nabaga mfite tonze patrick nyamitari ari abantu dukorana twaririmbaga bikaba arumonite y'ubwoba ariko nkagira ikibazo bakampamagara mu biro kuki wifatanya n'abantu badakijijwe ubwo udakijijwe n'utari mu idini urimo noneho nkababwira ariko se njyewe mbona ari abantu duhuje ibintu byose ni ukari igitaramo nari nakoze kuri centre de jeunes Kimisagara nkorana nyine nabo hari n'undi munyamerika akazi witwaga Audrey turakorana nyine twaririmbaga bikaba amajwi igitangaza pe nuko bati twebwe rero ubufatanye ntabwo tubushyigikiye nkabwira ariko se ko dufatanya mu muziki kandi umuziki akaba ariwo duhuriyeho ibyo bitwaye iki koko ngo yangu twitorero ryacu ntabwo twemera ibyo bintu byo guhuza n'abandi bantu nkongera nkibuka igitaramo twagiriye noneho mu rusengero ba kigiye kuba cyari cyateguwe n'umumama wa Serge yamuremye mama we yari umuntu ukunda cyane ubuhanzi n'uwo aracyabukunda nuko rero tuzajya kuririmba havuka inkuru y'uko burijya mu itsinda rya Mani Marta yabamo umuntu udakijijwe uwo muntu akaba atemerewe kuzaza kuririmba mu rusengero uwo muntu rero yarinde yari Patrick Nyamitari. Ubuse ndabwira Patrick ngo iki gitaramo ntabwo turi bugikorane ndabimubwira se gute nuko wa mama ariko aza gukoresha ubwenge arambwira ati ariko njye ndabizi yuko mwese mukijijwe muze kuza muririmbe ndabizi ko umuntu batari bumubona kuko twaragiye turaririmba ntibamubona ntibamenya uwo ari we utwo tunduriro twose twitwa impaka two kumva hari ukuntu ugomba gukoresha impano yawe mu buryo umuntu wundi yumva atekereza ko ari byo bikwiriye nibyo navuze nti ibi ndabyanze none se ubaje kubyanga ukavuga uti njyewe nka Mani Marte ngiye kuba Mani Marte ugeza ku banyarwanda ibyo bifuza ariko nawe reka mbivuge aha ukuyeho gute se
zimere reka ziguhe neza gira urye banzu mereze zime cyambere cyo wagombaga kuvamo ubyibuze kagoma mu murongo wa gospel utayoborwa nabo nubwo zavuze ati byose ndirimbira imana nago byari kunshobora cyakabiri look look abakijije abakijije se bagira look yabo yes ashikwi da ubugabo uko bayumva uko bayishaka look njyere kunda kwikundura uri papa Africa abantu ko guko yo look niyo yanjye ariko siyo look ya pastor iyo rero utaragenda ndabavuga ngo akanyoni katagurutse nikamenya iyo bweze iyo utaragenda isi uguma gutekereza yuko isi imeze uko kuntu aho hantu garukiriza amaso hameze abantu ku isi hose barasenga kandi batameze batiyogoshesha ordinary cyangwa ngo babe bameze kuri akuntu kose amadini agenda ashyiraho ngiye muri nange nka media tubandi ibintu nari ngiyemo bamuza n'abahanzi ba gospel tipe ya mbere nabonye afite tentire kandi urusengero ruramwemeye umukobwa wa kabiri banzaniye kuduga n'ikiganiro yari afite za nzara zireshya gutya za babandi tuba tubona ku zinzara ndende na bya bisatsi bagita ngo iki bigera ahangaha ase nyine nk'umuntu ngo naririmba gospel tavuga se bigute ariko buriya impamvu ubu bibonye gutyo kandi urusengero rw'abase basengeramo urabemera impamvu ubu bibonye gutyo bikana gutangaza sukubera yuko ari kubyumva wowe mu mutima wawe ahubwo nuko aho wakuriye aba senga wabonye bo muri izo nsengero cyane cyane z'abakristo baba barashyizeho ayo mabwiriza yuko bameze gutyo bigatuma ariyo shusho ufite muri wowe y'umuntu uririmba gospel cyangwa uri mwiyo bakamana ariko ubundi ntago ari byo kubera ko ibi bintu byose by'inyuma abantu bafite cyangwa bishyiraho twishyiraho ntahantu bihuriye n'umuntu w'imbere ntahantu bihuriye n'umuntu w'imbere kubera ko umuntu umubyeyi ashobora kwitandiya aka akitwara rwose neza ku buryo umuntu akavuga uti arakwiriye arikwije ariko wenda akaba atoteza abana be cyangwa se akaba afite izindi ngeso zindi rero ntabwo ibintu by'inyuma ari byo bigira abantu bazima ese urakijijwe ngewe kubera iki se ashimwe ahimbaye noneho rero urumva kuri icyo kintu warumbajije ntabwo ngewe navuga ngo wenda hari ikintu gihambaye nakoze ahubwo ni expression yuko niyumva nk'umu artist nibyo nyine nibyo biza n'inyuma byara ku affectings iyo gihe cyane amatorero mu binyamakuru ntabwo tugushaka mu rusengero runuru wigeze ujya gusenga baragusohora hanze barakwirukana ntabwo nigeze njya gusenga ngo bansohore ariko najyagayo abantu bakakureba cyane wenda byo bifite naho bihuriye n'ibyo ukora wenda abantu bakura no kuri televiziyo ariko ukabona ko abantu bakureba nabi nkabona ko abantu bandeba nabi abantu ntibamvugishe neza ibintu nk'ibyo noneho ikindi rero ni amagambo yo kuri social media ahubwo narimvuze niba yarakwafekitinze cyane pasiteri runaka yavuze ibi uriya mwana bamubaza akavuga ibi cyane hari n'abapasiteri bajyaga mu rusengero rwose bakampindura topic uriya mwana yaratunaniye yabaye umushita donc bakavuga ibintu byinshi cyane ariko icyo gihe wakoze ikimaze kuba affected byaranyangije pe cyane hari nk'igihe nakoze impanuka icyo cyo ntabwo njya nyibagirwa nkora impanuka nk'uko umuntu wese yakora impanuka kuri serena hariya mu mujyi noneho njya ku bitaro ngeze ku bitaro nta nubwo namenye ko nageze ku bitaro by the way ariko igihe natangiye guhumukira kwa kundi accident uba uyivuyemo nyine utangiye kumenya ubwenge ndi ku gitanda cyo kwa muganga ntangira kubona za message z'abantu ngo Imana iraguhannye ntushobora kuba utaririmbira Imana ngo izabure kuguhana ubundi abandi bakandika ku nkuru ngo aho hantu yakomeretse ni hehe ngo yakomereka kuri cya gitwe kiriho bya bisatsi urumva ndarwaye kandi rega nari n'umwana mutoya ntabwo byari ibintu byoroshye kudiringa n'ibyo bintu byose ndarumva nararemererwaga nkababara nkarira nka buri kintu nkora noneho kandi ubwo butumwa bwabaga ari bwinshi pe cyane noneho ariko nangiye gukira nyine kuva muri iyo accident n'izo message nazisomye cyane
numva muri ngihajemo ikintu cyo kubabarira numva ndabababariye abantu bose bavuze ibyo bintu kuko buriya no isi umuntu ugera ahantu atekereza ko kubera yuko udasokoza cyangwa uyogosha uko we ameze ariko iyo mpamvu wakora accident cyangwa se ariyo mpamvu wagomba gukomereka umutwe n'ibindi nk'ibyo nawe afite ikindi kibazo ntabwo ari Imana ibimutuma ibyo sidini ibimutuma ni ikindi kibazo kiri muri we rero ndavuga iki kibazo ngomba kukirekera nyiracyo nkababarira nkababohokaho kuko ni urugendo rwabo nibyo bari kwandika muri kuri buriya ngo tuvukana page ziriho ubusa ego noneho rero ariko tuvukaho rwo page zacu zuzuye ngo stese oya tuvukana page ziriho ubusa tukagenda tuzandikaho ibintu ubwo nahise mvuga nti ubwo kuri page y'ubuzima nibyo yanditseho reka rero ndeke njyewe mbibohokeho ndeke nanjye kubyandika kuri page yanjye numva kabisa ndababariye cyane muri njyewe kuko nahise mvuga nti ibi bigeze ahantu ntashobora kuvuga ko umuntu abitewe nuko ari umuyoboke w'idini runaka oya ni ku giti cye ese ubundi akenshi ubona kubyita virusi kuko virusi si ikintu kibi ni ikintu kiba kizanduza abandi kikajya ku wundi ko hari ibintu bitavuzwe uyu munsi bitavuzwe ejo hashize sitike wenyine ubivuze n'abandi n'abahanzi batandukanye kundi mbona bizashira ariko bigenze bite cyangwa bizacika ariko bigenze bite kuko byanze bikunze wowe ubasha kwigobotora iyo ngohe n'undi ariko byanze bikunze hari abana bari inyuma yawe nabo bari muri uwo murongo wa gospel badafite uko bagobotoka bavuga bati yego naguma muri gospel ariko nanjye ukangaburira uyu muziki ngendekereza ko bizagenda bihindurwa n'imyuma abahanzi ubwabo bafite uburenganzira bwo kumvisha abantu uko bagomba kubafata igihe nyine kuko nabo babakorera ubwo buhanzi muri ayo matorero icyo ni kimwe ikindi ni urugamba rw'umuntu ku giti cye ntabwo buzajya mu gitondo abantu bose bumvishe yuko kuko umuhanzi uko afatwa no mu Rwanda muri rusange ntabwo ntibiri ku rwego rushimishije muri rusange ariko buri muhanzi ku giti cye ashyiraho standards ntarengwa washyiraho nyine ubwo abantu bakazazigenderaho cyangwa ntibazigendereho buhoro buhoro cyane cyane ko tugarutse kuri ibyo bintu byo mwiyobokamana abaririmbyi bose bo ku isi hafi ya bose guhera kuri Winnie Houston kugeza kuri Michael Jackson na ba Chris Brown abantu bose abyamamare tuzi bahera mu nsengero si igitangaza kubona umuntu yaba baheramo bakanabyishyura kuririmba neza tukabagira si igitangaza kuba umuntu yaba iyo bakwihererana amagara kubonye gute ntabwo twari kumenyana pe n'ahantu twari kuzahurira kugenda bite kure kuzicwa n'agahinda naho kuko u Rwanda rudafite umuhanzi nka Mani Martin twari kuba turi mu gihombo gikomeye ntaho twari kuzahurira ariko byari kuba kuko thank you byagombaga kuba byanze bikunze kuko muri njye ni nayo mpamvu ndi kubwira impamvu ntari kuguma muri uwo murongo ngo nkugumemo kuko umutima wanjye ntabwo wemeranyaga no kubaho mfite ubutumwa nshobora gutanga n'uwe ntashobora gutanga ndasenga rwose numva nkunda Imana numva ntinya n'Imana cyane rero numvaga byanze bikunze iyo soko impereza ubwo butumwa bwose kuko bikose ntabwo ari mbi ngomba nayo kuyumvira nkabutanga ntabwo uyu munsi navuga ngo umuntu uririmba mu rusengero abivemo oya niba ariho umuhamagaro wawe ukaba wumva ariho bigarukira ariho ubutumwa utanga bugomba kuba bugarukira keep it up komeza ubikore gutyo ariko nihazavuka umuririmbyi wari uri muri korali cyangwa wari uririmbaga mu rusengero akaba ashaka gutanga ubutumwa butandukanye nimuzamugirira ibyo mwangiriye nyaboneka gusa njye mwarakoze kuko numva mbashimira kuko byatumye narushaho kwisobanukirwa ikindi byanyeretse urukundo abantu bari bafitiye uyu muziki nakoraga ikindi binanyereka ko isi nyine ibishaka kugutwara ntabwo nari kuzigera amenya yuko habaho abantu barwana no kuba isi ishaka ko babaho ukuntu runaka kandi batari ko biyumva byo muri make byarakwigishije byaranyigishije ku giti cyanjye nka Morex Media tugushimiye ko wikundira gakondo cyane yigumemo utyo urakoze utyo nanjye muri inyuma Afrika ku mutima wawe Afrika ku mutima wawe papa Afrika I love it yes iyo muze papa Afrika ko ntekereza mu Afrika uri hariya ukunda kuba umunye mu Afrika cyane nanone ni ukubera iki abandi basore b'abastari b'abahanzi bakunda kugaragara
kinyamerika cyane n'ubundi buryo ariko we bahisemo ki Afrika cyane bo ntekeza ko bituruka n'uko umuntu n'ubundi yumva niko niyumva mu byukuri uko meze niwe muntu ndiwe n'imbere nkunda nyine kuba wundi ibintu bitari vision y'ibindi bintu mbona kuri za televiziyo n'ahandi uwo ndi we nyine hanyuma ariko ikindi buriya navukiye icyangugu na hantu rero haba imico isa n'ibiri ihura wa Kongo n'u Rwanda bihurira hamwe nibaza ko iyo mico ifite ukuntu indimo yose ukuntu tu ntashobora gusobanura rero bifite ahantu rero bihurira cyane ariko kandi nyine nkunda Afurika n'amateka Afurika mba numva nyine ari ibintu rwose umuntu utekano kantu ahita agaragazwa akunda umuziki cyane n'iyi ngiyi nayo ikaba gitari iyi ni gitari iyi ni kredi sol tatuzanye ngo mbwire isano byazo cyane nibyo ndaba mbivuze nabishaka ndabishaka uyu munsi nige nawe iyo buriya buri muririmbyi wese agira inota aririmba ku buryo niyo yaba byutse kumbwira ngo ririmba ahita aririmbira ako numwe ngo ndiririmbe yarago hakunaga umunsi uririmbisha nakuririmbisha ubuta ibyanjye rero ni sol iyo ndirimbye kenshi mpita ndirimbira muri sol bwa buryo bwose buriya ni sol uya nyine amanota tugenda tuyahindura kugira ngo indirimbo zinatandukane ariko byutse mu gitondo ugahita umbwira uti Mani Martin ndirimbira akenshi biba biri muri sol tuzabigenza dute kuyumva bitamo Mani Martin ikintu cyo gisobanura rero ni gitari acoustic niyo instrument nkunda cyane mu miziki yose burya mu miziki yanjye n'uyumva uzumva ko acoustic biri imbere ya wigeze ugira amahirwe yo kwiga umuziki cyangwa urawigishije mu buryo buri online cyangwa iki ntabwo nigeze ngira amahirwe yo kwiga umuziki navuga ko nawigishije cyangwa se byaje nk'impano gukora ibintu birimo ubuhanga bwinshi cyane cyane n'umuhare by'indirimbo zawe na video ufite video nshya yitwa ingirakamaro mwese mwite muyireba kuri YouTube channel no nahangaha link munakora subscribe no link hano hasi mu kiganiro cyacu kuri Mori Oxine binjiremo ingirakamaro ni video nziza ni indirimbo nziza audio na video yayo oh thank you iriya video iradekuye ukuntu ariko mpere ku ino video n'izindi video zare zose hari ndaraye rwose rero ndirimbo nkunda video yayo ikoranye ubuhanga hari indirimbo yitwa y'icyongereza My destiny. Iriya video yayo ni nziza cyane. Hari indirimbo zawe zose zirimo ubu Afrika yego cyane ariko na creativity nyinshi cyane. Zituruka kuri inde ni producers ni team yawe bari ibitekerezo byawe. Bo navuga ko ni ibitekerezo by'abantu batandukanye barimo nanjye kuko iyo mpanga indirimbo akenshi nkunze kuba ndi no gutekereza ukuntu yabigaragara ku mashusho. Rero ugurumba mbivugana n'abantu bakora video nabo tugahana ibitekerezo kugeza bibaye kuriye kubijyanye rero n'umuziki ukuntu uri kuwumva cyangwa kuwubona mu bitaramo nta hantu nawize na hamwe ariko ibanga nta rindi ni ugutekereza cyane no kwitoza cyane kuko urumva ntabwo nagize amahirwe yo gutangira umuziki hariho ishuri riwigisha rero urumva byansabaga gukora imyitozo myinshi kumva abandi baririmbyi kubareba cyane kwitoza byo ni buri munsi Felicitation rero gukora igitaramo cyiza cyane rero tegurwa na AP n'icyo umwaka ushize niko cyari kimeze cyari igitaramo rwose avuga ati wow n'umuntu wagize amahirwe yo kureba Mani Martin live iki cyose kitaraza rumwe mu bantu bavuga bati kabisa nishimira ibyo geraho Mani Martin ndagushimiye cyane ariko nawe ufite akandi kantu kakuri ku mutima wabwira Mori Ox Media ntabwo twaguheza bo icya mbere urabizi ko kuba Mori Ox Media iriho nabyishimiye cyane mesaje zawe zaranyubatse buri narazibitse ahantu komeze kabisa ikindi nabwira abantu kuri proje zanjye mfite album yitwa Nomad mu gitaramo cyawe wacu muzika ndumva narabasogongejeho gatoya harimo n'ingirakamaro video yayo twabwiye ko bari buyirebe link hano munsi niyo ndirimba itangira album yanjye yabanje gusohoka ego album izaba iri kuri platforms vuba aha nko mu cyumweru kimwe hanyuma irindi ndirimbo zingahe irindi mbeshe eshatu ariko ndirimbo zawe sinyangira ngo ntabwo zikunda kurenga eshatu zirindwi abaga ari umunani icumi ariko iyi album iriho esheshatu ni album mvugamo rero urugendo rw'ubuzima ko tugenda twimuka tuva ahantu tujya ahandi kugira ngo tubone ubuzima bwiza kurushaho ihereye kungira akamaro cyakwisezerana
iyereye kungira kamaro isezerano ni single gusa hanyuma ubundi rero ngiye kugukorera ya surprise mfite umushinga ubundi nenda gutangira vuba cyane kuri YouTube ndetse ndashaka gukora ikiganiro ntabwo nshaka gukora nk'ibyo ukora oya kuririmba ngomba kubikomeza byo ariko ndashaka gukora ikiganiro nakise The Journey urugendo ni ikiganiro nzajya nganizamo abantu cyane cyane urugendo rwanjye rwo muri muzika ko hari byinshi batamenye wenda bifite aho bishobora kuinspira nzajya nganira nabo hajyemo n'umuziki ni ukuvuga ngo ni uruhurirane rw'ibiganiro n'umuziki mwiza wa live cyane ko tutakinabona ibitaramo tubikoreramo The Journey ndumva abantu bagomba gutangira kuyireba mu ntangiriro z'icyumweru gitaha The Journey yego episode ya mbere ntabwo ngiye byankundira ko yambireba live cyangwa ngiye ntegereza YouTube ushobora no kuzajya uza aho tubikorera ukabireba uremerewe ndi tayari na Morix Media ndi tayari na platform zacu zose ndi tayari urumva nzajya nanaganira n'abantu nkawe abantu ni wowe wavugije indirimbo yanjye bwa mbere kuri radio niwe wayivugije urumva nkawe ariko nanone ngiye mfite amateka y'uko ndi umuntu wa mbere watumiye Mani Martin muri Radio Rwanda ukanaba umuntu wa mbere wabaye MC mu gitaramo cyane harya urabyumva nawe igitaramo cya Mani Martin cyarapasuraga urara mutwe twateze ugira ni Mani Martin mugiye mumureka ndambore mukaza mu gitaramo mukareba baje batabumiwe nanjye ariko sinari nizeye ko biza kugenda neza no kubeshya igitaramo cyari cyiza abantu bari benshi nanone performance yari very very nice tuzajya tubisubiramo rero ni ibintu The Journey ni umushinga mushya wa Mani Martin uzajya uca kuri YouTube channel ye mu byitege kabisa uzaba bimeze wow uzaba biryoshye cyane wambara njye mbaza ikibazo nanjye nzakubaza ariko njye mpari byo subira ariko ahanini ntabwo nzajya mbaza ibibazo cyane ni ukuganira n'abantu gusa kuko hari ibintu abantu baba bakeneye kumenya byinshi batamenye bakatubona turirimba gusa kandi wenda ikindi nakubwira ndi uko ni igitekerezo cyiza kuko muri kano kanya YouTube irakora igira henshi ndashaka kugira ngo yagure ibikorwa bye bibashe kugera kiri nkunda ko ukoresha n'indimi zo hanze cyane kugira ngo abantu babashe no kubyumva n'abo hanze buryo iyo umuntu akanze kuri linki runaka akumva ururimi azi yisangamo ashobora gutegera amatsiko agakomeza akareba bivuga ngo rero ubirimo neza kandi ko haje asante sante ubundi nyine umuntu wese uturebye akande subscribe kuri Morix Media ukande subscribe kuko ibi biganiro nanjye ubwanjye ndi umufana wabyo rero murabyumva yes arakoze cyane Mani Martin y'ini Morix Media twabasezeranyije ko tuzatuganira nawe tukaganira nawe ibintu byubaka tukakugezaho aba bantu bose mwagiye mubona Mani Martin imyaka ni myinshi cyane ari mu muziki yasaga 15 se buriya ahubwo niyo gusa 20 iragera ariko wenda ndi mu ruganda rw'umuziki abantu benshi batangira kumenya ni nka 15 nibyo urumva rero umuntu twatigitanye kagatigito muzabona benshi tuzabazana benshi mubaganirize bakuganirize bakubwira aho bari bari ndetse n'ibyo bari gukora genda TK kuri Morix Media kora subscribe